Nka subira inyuma nkajya kureba muri lise de Kigali bamwe babandi 120 bagiyeyo nkasanga ni babandi bafite 30 gusa, ariko nabo si bose kubera yuko nagiye nkurikiranya uko bakurikirana. Bivuga ngo nshobora kugira 29 n'undi afite 29 ariko mu by'ukuri tutanganya amanota. Ntabwo tuba tuyanganya, ntabwo tuba tuyanganya. Navuga rero ko aho ngaho niho na ni nacyo kibazo, ni nayo none ko ari ikibazo se nyine nyakuba ministre, ko ari ikibazo muradukiranura mute n'abatekereza ko nanjye nari mfite 29 uwo muturanyi wari ufite 29 yagiye iwanjye ntiyagiyeyo, turi abantu muradukemura muratumariza impungenge n'impaka mute? Ngewe ndakeka ko ayo manota nyirizina ugomba kuyerekana noneho ukamenya neza aho uhagaze. Ntabwo ariko twabikoraga, ariko niko tugomba kubikora. Nk'uko twakomeje kubibabwira, tugiye gusangira ijambo ku birebana n'uburezi. Tariki 27 z'ukwezi gushize kwa munani hasohotse amanota y'abana basoje icyiciro cy'amashuri abanza, nyuma haza gusohoka ndetse ngira ngo ku itariki imwe n'amanota y'abari basoje icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye. Iyo amanota yasohotse rero aba ari inkuru nini cyane, kuko uburezi bukora ku ngeri zinyuranye z'abanyarwanda kandi hirya no hino mu gihugu. Twabibararikiye rero ko muri uyu mwanya tuza kuba turi kumwe n'abafite uburezi mu nshingano zabo, baburagijwe n'umukuru w'igihugu. Uburezi tubushinzwe twese, ariko bo ni inshingano bahawe n'umukuru w'igihugu. Ko turi kumwe na nyakubahwa ministre w'uburezi Nsengimana Joseph, tubahaye ikaze mu kiganiro. Akoze. Ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 uko turimo tugana no ku musozo wako, ubwo mwarimu hawe ziriya nshingano, kimwe mu binyamakuru cyaranditse ngo abaye wa 17 mu myaka 30 ugiye kuyobora iyi ministeri, ngo Benedicte yabaye ntibishyushye. Mwasanze iriya ntibishyushye cyangwa irafutse? Ndakeka ko iyo tureba Benedicte ugasanga hari abantu benshi bagiye bayiyobora, ngira ngo biranerekana ko ari ministeri ikomeye kandi leta yitezeho byinshi. Murakoze cyane. Turi kumwe n'umunyamabanga wa leta muri iyo ministeri y'uburezi Irere Claudette, sindi bubaza icyo kibazo, tubahaye ikaze. Murakoze. Amanota amaze gusohoka, muri mu bagaragaye mu itangazamakuru, mugira ibyo musobanura turi bubigarukeho, ariko cyane cyane muri iki kiganiro twifuje kubana namwe kugira ngo dusangire ijambo kuri byinshi byavuzwe amanota asohotse. Habayeho kuvuza impundu mu miryango, habaho kwishima, habaho gushimira abana, ariko habaho noneho na nyuma kuvuga ngo yego amanota arasohotse bazigahe. Muri bazigahe rero mwatanze imyanya ivugwaho byinshi cyangwa ivugisha benshi byinshi, barasesengura abandi bagira uko babyakira. Tutarajya kuri icyo ngicyo, ndagira ngo mpere kuri ministre. Imyaka ibaye 30, urugendo rw'imyaka 30 hari byinshi byahindutse byavuguruwe, ndetse reka mvuge ko muri urwo rugendo habayemo ku urugendo rwo komora ibikomere, urugendo rwo gukemura ibyari byaragenze nabi. Kimwe mu bintu byakomerekeje abanyarwanda n'uburezi, bakomerekeyemo cyane mu guhabwa cyangwa kudahabwa amashuri, n'abayagiyemo bamwe bakabwirwa nabi cyangwa bakagira uko bakomerekeyemo. Muri iyi myaka 30 mwasanze uru rugendo rwo komora abakomerekeye mu mashuri rwo murugezehe? Murakoze. Ndagira ngo uwareba ibyerekeye uburezi akareba naho u Rwanda rumaze kugera muri iyi myaka 30, ntabwo yashidikanya kuvuga ko twateye imbere. Reka mpere ku byerekeye abana kujya mu mashuri. Mbere abana ntabwo bari bafite amashuri bajyamo, hari ababonaga aho bashobora kujya kwiga ariko abandi ntibajyaga mu mashuri. Icyo kibazo ntabwo tugiyifite. Yego
cyararangiye ushobora kutajya aho wifuza ariko ufite aho ujya hari amashuri menshi yubatswe no mu gihe cya covid cyonyine ibyumba by'amashuri birenga 2025 to be exact byarubatswe kugira ngo abana bashobore kujya muri aya mashuri icyo rero nicyo ni cyambere tugomba kwishimira nk'abanyarwanda ko twashoboye kukigeraho ariko ntabwo turaho twifuza kugera turacyafite urugendo nta ugikomeretswe uruvuga ngo mbuze ishuri nta ugivuga ko yabuze ishuri ashobora kuvuga ati nabuze aho ndashaka yabuze aho yashaka ishuri ryo rirahari yego cyo nicyo cyambere icya kabiri nk'uko mwabivuze ibikomere kubera ibyakorerwa mu mashuri imbere ubu ngubu leta yashyizeho imbaraga nyinshi kugira ngo abarimu tubafashe dukorane nabo bigishe neza abana bari mu mashuri kwigisha neza bivuze iki ni ukutabigisha ibintu bibajyana mu bibi ahubwo twabigisha ibintu bibajyana mu byiza urebyera ibyamaze gukora byerekeranye n'abarimu ngira ngo urazi ko muri iyi myaka ibiri ishize imishahara y'abarimu yarongerewe bituma rero abarimu bashobora kumva yuko nabo bafite ahantu bashobora kwigeza icya kabiri urebye amashuri yigisha iby'ubwarimu TTC ubungubu abanyeshuri bari muri TTC kugira ngo bazigishe bari mu banyeshuri bafite amanota yo hejuru bivuga ko kwigisha ari ikintu kimwe ikintu cyangombwa dushaka ko gikorwa neza ubwo rero ibi ni bimwe byagiye bikorwa kugira ngo amashuri uburezi butere imbere ariko nk'uko nakomeje kubigarukaho ntabwo turi aho nyakubahwa perezida yifuza ko tugera haracyari urugendo mu nshingano rero zacu ni ukureba aho turi ibyiza twamaze kugeraho tukareba ibyo tutarakora tugafatanya n'abantu bose iyi nshingano tuyisangiye aribo ababyeyi aribo ayandi madepartema yo muri guverinoma kugira ngo twubakire hamwe dufatanye uburezi kuko uburezi ni kimwe mu kintu kizadushoboza kugeza kuri vision 2050 rero tugomba gushaka uburyo dukomeza kubuteza imbere no kugira ngo abanyarwanda barangize amashuri bafite ubumenyi n'ubushobozi kugira ngo batere inkunga mu guteza igihugu cyabo imbere twabonye imibare hatangazwa amanota ukavuga ngo hakoze abana 100,000 hakoze abana 100,000 bingana gutya wenda ndakibaza umunyamabanga wa leta ese abagomba kwiga ubwo sinshaka kuvuga ngo abagomba gukora ibizamini bose baba babikoze ubwo reka mpere no kubagombye kuba biga abana bagomba gutangira amashuri bose barayatangira ese mo hagati ntibimera nka ba bandi biruka basiganwa umwe yakumva yinaniriwe akavamo akigendera hakazarangiza hakazaza gukora ibizami abo twakwita bashoboye gukomeza umutsi uyu munsi bihagaze bite nibyo uyu munsi abana batangira rwose ababyeyi reka tunabashimire abana batangira ku bwinshi batangira ku bwinshi ndetse muri iyi minsi twari mu itangira ry'amashuri ho twanashyizeho n'uburyo bwo kubageraho tunabasaba ko ababishoboye bafite amashuri y'incuke hafi babanza kuyajyamo kuko burya iyo ugiye mu ishuri ry'incuke ukajya mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza uba ufite uko witeguye ntabwo ugenda nk'utangira utangirira ku busa buri mwaka rero iyi mibare iba iri hagati y'500,000 n'600,000 by'abatangira ariko nk'uko mubyumva tujya kugera mu mwaka wa gatandatu harimo bagenda harimo bamwe bagenda baducika ndetse niyo mpamvu tugenda dushyiraho ingamba zitandukanye hagashyirwaho ababyeyi kugira ngo bibutswe kwibutswa ko abana babo bagomba kujya mu ishuri mumaze iminsi mubona kampanye turimo dusangire lanshi kugira ngo noneho n'abagiye ku ishuri bose babone n'iryo funguro ibi byose birakorwa ndetse navuga ko birimo gutanga umusaruro kuko
mu myaka ine ishize twari dufite abagera ku 10% y'abata amashuri mu mashuri abanza ariko tumaze kubona ko uyu mubare ugabanuka ugeze kuri 6% n'ibindi bice bivuze ngo dukomeje gufatanya tugashyiramo imbaraga birakunda abana bakiga kandi bakiga neza nkuko mubyumva rero batangiye 1500 bageze mu mwaka wa 6 dusigaranye 2005 bikora ibizamini bya leta urumva ko tugifitemo akazi gakomeye ko gukora harimo abagira intege nke ibyo ngibyo ntabwo wabibarenganyiriza harimo kandi noneho n'abahitamo kubivamo abaho ngaho niho tuba dufite ikibazo kuko nk'igihugu twiyemeje ko abana bacu biga amashuri byibuze abanza ndetse nayisumbuye ku kigero cy'100%. Yego, ni ikiganiro twifuza ko abadukurikiye haba kuri televiziyo haba kuri radio baza kutangamo ibitekerezo harabuze gukoresha umurongo wa telefone turi bubabwire tugeze mwanya wo kubyakira bari buze kwifashisha umurongo wa telefone 2025 babe bawandika 2025 2072 276. Ndasubiramo izo nomero za telefone kugira ngo ushaka kuzandika ahantu azandike ni 2025 2072 276. Mwe buretse guhamagara nitugera muri uwo mwanya wo kwakira ibitekerezo turanabyakira twifashishije n'ubundi buryo busigaye buriho bw'ikoranabuhanga mbuga nkoranyambaga twakira ibitekerezo cyangwa mugira ibyo musobanuza bafite uburezi mu nshingano zabo. Iyo rero ngarutse hano muri studio twavuze kuri icyo cy'amanota tuvuga uburezi ni inyubako nini cyane ni inzu nini ntabwo turi ujye gukingura amadirishya yose ngo tujye mu byumba byose ariko reka tujye mu cyumba kijyanye n'imyigire n'imyigishirize ari nacyo kiribuze kurasa ku ntego y'amanota yasohotse akaba inkundura y'ibitekerezo ngira ngo n'ubu abantu bamwe bakiza kuri cya kigo cy'ibizamini uburezi bw'u Rwanda nyakubahwa ministre iyo mubureye mu isuzuma rikorwa buri mwaka abana barangije icyiciro runaka urugero barangije amashuri abanza tronc commun na senior 6 iyo mufatiye no kuri icyo gusa kiriya evaluation bubaha iyihe shusho ku myigire n'imyigishirize ndagira ngo mbanze ngire icyo mvuga ku byerekeye impamvu turi hano impamvu turi turaganirira ahangaha impamvu utanze telefone kugira ngo n'abandi bashobore guhamagararamo kimwe mu byo twiyemeje nuko dushaka kuganira no kuganiriza ababyeyi n'abanyeshuri n'abarimu abanyarwanda bose muri rusange kuko inshingano y'uburezi ni yacu twese rero tugomba kuganira tugomba kumva ibintu kimwe dushaka ko baduha ibitekerezo byabo kugira ngo ni ingamba tuza gufata cyangwa tuzafata zizabashimishe kandi zigirire inyungu abanyeshuri ari nabo abana bacu so nagira ngo mbanze mpera aho ngaho murashaka tukite ni nka dialogue kubatega amatwi ubundi byakorwaga bite ubundi uko byari bisanzwe bikora ministeri yoherezaga amatangazo ikashyira ku mbuga ikanyuza no kuri za radio amatangazo agenewe ababyeyi ngo mese ko detaraza kunyinganira kuri ibi ngibi ariko turasanga ibyo bidahagije turashaka n'ubundi buryo kugira ngo tubaganirize yenda twifashishe nko ku mirenge habeho ibiganiro bigenewe cyangwa se bishingiye ku burezi kugira ngo ababyeyi bashobore gutanga ibitekerezo byabo babihe uburezi ministeri y'uburezi nayo ibishyire mu bikorwa turashaka ku buryo dushaka ko ibyo dutekereza cyangwa turiho turiga cyangwa dushaka gushyira mu bikorwa bigezwa ku babyeyi mbere y'uko ingamba zifatwa none bagira icyo babivugaho batubwira ibyo babitekerezaho babaze ibisobanuro byose bakeneye kugira ngo ingamba nizijya gufatwa bazabe bazizi simvuze ko buri muntu wese azashima ibyo twagezeho cyangwa se ingamba twafashe ariko azazigaye azumva n'impamvu yazo yagize opportunity yo kugiraho impaka kugira ngo yumve yuko nawe yagize ijambo
ibyo ni byo dushaka ni muri zo ni muri ubwo buryo rero turi hano tuganira ibi bintu ntibizaba nka ya kipe y'abafana hari kipe z'abafana banza hari niri bukine mu mwanya urukurikireho ugasanga management yayo aho umuntu wese avuga nyina ya kipe yacu wote mwirukana umutoza ni mukingura icyo kiganiro n'ibyo ushaka kuganaho hari ni tuzaje tuvuga ngo mwirukana uriya mwarimu uriya ni mu muhembe menshi ni utsindisha ibyo bitekerezo nibiza tukabizana twese witeguye kubyakira nta kibazo tuzabyakira ariko rero wumve yuko gutanga igitekerezo siko gufata decision ibitekerezo tuzabyakira ariko tugomba kwakira ibitekerezo byose noneho tugafata icyemezo nyacyo gifitiye akamaro abana ntabwo ari buri ikintu cyose kije ariko kizakirwa mu bikorwa tuzajya tubitega amatwi tuzabyumva tuzaganira ariko tuzafata n'ibyemezo ibyo byemezo rero bizajya bimenyeshwa abantu mbere ko bishyirwa habagaho kutabyakira se nibyo byajyaga biza biciye muri ubwo buryo bwariho mu mwisa amatangazo mwagiye muhura n'abagira umugaga wo kubyakira ntabwo ari uko ibitekerezo bitakirwaga ubu ngubu niho turiho turareba uburyo twaganiraga n'ababyeyi kubera uburyo twaganira n'ababyeyi bisa nk'aho twe twababwiraga ariko bo bikagorana kugira ngo batugeze ibitekerezo byabo iki niho dushaka gushyiramo imbaraga kugira ngo bashobore nabo gutanga ibitekerezo byabo tubyakire tubyigeho noneho tujyane hamwe mu kurera abana bacu ubwo gahunda nitujyanemo ariko mu burezi hari ahandi tujya tuyumva ndagaruka kwa umunyamabanga wa leta kuri ya manota yasohotse mumaze imyaka mubyitegereza burya ababwira iki nk'abasesenguzi twe dufite uko tuyasesengura wenda ye turebye indangamanota turebye ariko mwe nk'ababibamo nk'inshingano byabahaye iyihe shusho icya mbere gihoraho kandi twese tuzi ni uko abanyarwanda amanota baba bayakurikiye baba bayashaka baba bayakeneye ndetse barashaka no kuyabona uba ubona rwose ari ikintu bafitiye amashyushyu reka mbyite gutyo icya kabiri twebwe biduha ishusho yo kureba ahantu abanyeshuri batitwara neza cyangwa se ariko no kureba n'aho bitwara neza reka abe ari naho duhera aho bitwara neza tukavuga tuti ahangaha ibintu birimo kugenda neza ariko ahangaha hakeneye kugira ikindi bikorwaho icya kabiri cyangwa se icya gatatu tuboneraho mu kuyatangaza murabizi ko ari naho dukurikiza tukakurikizaho tubabwira tuti noneho wagize aya manota dore aho tukohereje yego imyaka ishize nk'uko mwabikomojeho biragaragara ko ikibazo burya si amanota ikibazo ahubwo gikomeye cyane ni uko utishimira aho abanyeshuri boherejwe nibyo kandi niba nateguye ko umwana wanjye aziga muri gurupe sikorere ya Gahini ukamuvanayo ukamujyana ahandi wenda ishyorongi cyangwa se ahandi icyo gihe ku mubyeyi ndetse no ku mwana uba ukoze gahunda zitateganyijwe iki rero gikunda kugarukwaho cyane mu myaka ishize akaba ari nayo mpamvu ntekereza ari nabyo nyakubahwa minisitiri yavugaga ko uko dukomeza kubikora tukabigeza ku babyeyi iyi myaka yose bigaragara ko batishimiye uburyo bikorwa cyangwa se kuba batahabwa amakuru bagira bwa buryo yavugaga mugiye gushyiramo imbaraga n'ubundi no muri iyo myaka bagiraga uburyo bababwira ko batabyishimiye dufite uburyo bwinshi social media yonyine irabitugaragariza kugira ukwivuga kwayo ibigenza abo duhura na bose baje kubitugaragariza bakabitwereka koko mu buryo bugaragara ntawavuga ko ababyeyi ndetse n'abanyeshuri batatugaragariza ko ubu buryo bafite ibyo babunenga
batabwishimiye kubera ko utabasha kubabwira ibyo bashaka. Ubu turaganira rero bumva bambaza ngo nimbabarize ngo none se muratwumva mwarabumvise honorable minister? Turabumva ariko ndavuga n'ubu ubu ngubu icyo icyo ushaka kuvuga nkurikije icyo ibyo minister Claudette avuze nuvuga ngo ababyeyi baravuze ariko bakoresha social media cyangwa se bahamagaye radio bavuze ati twe ntabwo twishimye. Ubwo ntabwo ari kuganira. Icyo dushaka nuko tuganira nabo hagati yacu nabo kugira ngo twumvise ibyo bavuze ko hari ibyo batishimiye. Turashaka noneho kugira ngo tuganire imbona kumubone twumve ibyo bashaka bifuza tubabwire ibishoboka n'impamvu yabyo noneho dufatanye mu kurera abana bacu. Ariko na hariya muri iyo radio muri izo mbuga nkoranyambaga muvuze muti twe ntituganirira hariya bavuga bati mubuzwa n'iki kuganirirayo? Oya ngira ngo wanyumvise nshobora kuba ntabivuze uko mubivuze. Wanyumvise nabi. Ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo tutega amatwi ntabwo tubona ibyo bavuze turabibona tugashaka n'uburyo twagira icyo tubikoraho. Ariko niba wowe ugiye ugatangaza ikintu nanye gatangaza ikintu umva ko turatangaza ibintu no kuvuga ngo tubibwanireho bimbwire nshaka gushyiraho uburyo ababyeyi bashobora kubwira minisiteri y'uburezi direct akavuga ati ikintu ntabwo tukishimiyeho mwagikosora natwe batwicare twumvikane uburyo twagikosoraho. Suvuga ko ibintu byose bikorwa muri minisiteri ari byiza bishimishije ariko reka tushyireho uburyo tuganira dukosore ibitari byiza sibyo kugira ngo noneho dushobore gushyira ibyo bintu mu buryo ariko ko nkuko minisitiri Claudette yabivuze kuko abantu batabyishimiye byo turabizi turabibona barabyandika ariko byaba byiza kurushaho dushyizeho uburyo n'ingamba kugira ngo twumve ababyeyi tuganire nabo babwire uburyo bwo kuvuga ati iki kintu mvuze minisiteri iracyumve iragera kuri minisiteri na minisiteri igisubize. Ibyo ni byo dushaka kugeraho kugira ngo byadufasha mu kunoza uburyo dushyigikira abana bacu mu ntuza. Abadukurikiye twigeze kubasezeranya ko ari butange ibitekerezo mu kanya turaje tubyakira ariko hari icyo umunyamabanga wa leta avuze mu mwanya Irere Claudette. Muravuze muti ya manota arangiza igihembwe icyiciro runaka yaba amashuri abanza yaba icyiciro rusange ndetse na amashuri yisumbuye muti hari iyo twitegereza amanota aricyo tubonamo uti hari aho tubona ko abana bakora neza naho tubona ko hakeneye imbaraga haba hari mukurikije inararibonye haba hari amasomo uyu munsi mwavuga muti iri somo abana bararitsindwa cyane wenda mpere kuri iki abanyamakuru banza dukunda kubanza kubona ibitaragenze neza haba hari isomo muri iki gihe muvuga muti abana bararitsindwa ku buryo twavuga ngo murimo no gukora ubushakashatsi bwanyu bugamije kuzarishakira igisubizo? Nibyo ndetse ku kigero sinavuga ngo ku kigero gikabije ariko nka mu mashuri abanza tubona ko abana badatsinda cyane imibare ku buryo rwose urabibona niba tugomba gushyira imbaraga mu mibare na siyanse aho ngaho hari ipfundo ryo gukemura ikibazo ibyo ngibyo urabibona iyo bageze mu mashuri yisumbuye iyo tugereranyije nk'uko tubibona imibare ntabwo bayitsindwa nk'uko wagatekereje ariko ibishamikiyeho physique na chimie aho ngaho niho tubona ko tukwiriye kugira ikindi kintu twongeramo aho ni mu mashuri yisumbuye. Ubwo mu minsi itaha nitumara gushyira hanze ryo ku cyiciro noneho cy'amashuri asoza amashuri makuru aho naho tuzabagaragariza uko bimeze. Hari igihe abarimu bamwe simvuga bose ntabwo ngira uwo nkamira mu kitoze
harigiye isomo abanyeshuri baritsindwaga bitewe batatsinzwe isomo batsinzwe ahubwo umwarimu akaba yareba umwana wabatiwe ntushobora gutsinda imibare akabivuga gutyo ariko mwatubwiye ko musigaye mutegura abarimu neza ndabona abicyo gihe bavugaga gutyo ko iri somo utaritsinda uyu munsi yo mukozi isesengura niba muvuze muti isomo ry'imibare ariko abana bararitsindwa mwasubiye inyuma mujya gushaka kumenya impamvu nibyo usubira inyuma ukareba ukashakisha ukavuga uti ariko bite akenshi na kenshi icyo muvuze abenshi ni uganira nabo tunihereyeho usanga kenshi twarize ari batwebwe twigisha uyu munsi usanga abenshi twarize n'umundi natwe tutayumva aho benshi ari sisiteme bita ngo rote donc ifata mu mutwe ugafata mu mutwe ukabuzi ngo ikintu cyose ndaza kugisubiza uko mwarimu akimbaza ariko bitavuze ngo urabyumva navuga rero ko aho ngaho umuntu ahabona ko hakiri ikibazo ndetse iyo turimo gutegura amahugurwa ababikurikira barabibona dusigaye twibanda cyane nk'aho ngaho abadukurikiye bashobora kuza kwibaza ntanakibajije nabo bakibaza haba se hari abantu bigisha amasomo batumva ntabwo wavuga ngo hari uwigisha amasomo atumva kuko abarimu kugira ngo bashyirwe mu myanya bakora ibizami ndetse bagatsinda hari abo dufatira uko abashyirwa mu myanya nabyo birazwi kandi nabwo wenda nabyo twaza kuza kubivugaho ariko nta mwarimu ushyirwa mu myanya mu mwanya wo kwigisha atabitsindiye bivuze iki rero bivuze ko hashobora kuba impamvu nyinshi ese ni uburyo bwo kuyigisha ese ishobora kuba ari curriculum donc integanyanyigisho ese ni imfashanyigisho ziherekeje kugira ngo noneho iryo somo ribashe gutangwa haba hari ibintu byinshi usubira inyuma mukabisesengura noneho mu mahugurwa mukagenda mugerageza kubihindura hari n'igihe bisaba ko n'integanyanyigisho muyihindura yego tugiye kwakira ibitekerezo ariko nyakubahwa minisitiri nibura ibizamini bijya kuba amasomo umwarimu yakaba yarigishe yarayigishije mugira uburyo mumenya ko abana batabajijwe kuri shapitire bari batarageraho hari aba inspector bagenda mu mashuri bagenzura ibyo byose so ibyo rero barabikurikirana ariko nagira ngo ngaruke kuri ku kibazo wari ubajije minisita Claudette kijyanye n'uburyo abana biga cyangwa se n'abarimu bigisha ndagira ngo abaduteze amatwi bumve ko nk'uko twabivuze mbere turacyafite urugendo turacyafite urugendo abana urebye uko bakora ubu ngubu ukagereranya n'uko bakoraga haje nk'imyaka itanu cyangwa icumi barakora neza kurusha yego ariko ni mu nyemerere ubwo hari umuntu uri ku murongo wa telefone tumwakire niba akiri ku murongo wa telefone twamwakira yagiye ngira ngo mwakomeze igitekerezo navuga by'uko abana barimo gukora neza kuruta barakora neza kurusha ariko bitavuze ko ari aho dushaka ko baba bari dushaka ko barushaho yego ubwo nk'uko mugenzi wawe yabivuze turashaka turakomeza kureba muri icyo cyiciro cya uko abana bakora uko abarimu bigisha ndetse tukazakomeza no kubiganiraho kugira ngo turebe uburyo turushaho gukora neza muri icyo cyiciro reka twakire umuntu uri ku murongo wa telefone ikiganiro nidusangire ijambo turakumva halo uraho neza yego muraho yego uratwibwira amazina utubwira aho uri hanyuma utange igitekerezo cyawe ngo nitwa Niyonkuru Firime nkaba ndi Rusizi yego nkaba ndi n'umurezi ngo najya ngo mbaze yego ku bijyanye hari ibyo minisita of stress yari amaze kuba ku bijyanye na porogaramu yuko hari igihe bashobora guhindura porogaramu wenda bitewe n'uko amasomo bari kwigisha akabona wenda abanyeshuri bakomeza kuyatsindwa noneho nagira ngo mbaze ku bijyanye na CBC hari uburyo yatanye muri 2016
noneho imaze umwaka umwe iri iba ishyirwa mu bikorwa hakorwa ubushakashatsi ku bijyanye no kureba ko imbogamizi zaba zihari mu bijyanye no kuyishyira mu bikorwa hari imbogamizi bari babonye rero imbogamizi ya mbere nuko bari basanze harimo integanyanyigisho irimo ibintu byinshi cyane ubwo wenda nabivuga mu cyongereza bari bavuze ko hari too much content in the curriculum yego ariko wihutisha igitekerezo yego ndi kwihutisha noneho nagira ngo mbaze ko icyo gihe wenda nta kintu bakozeho kugira ngo bakore revizo ya curriculum n'uyu munsi ukabona abarimu barwana no kugira ngo bigishe noneho kugira ngo barangize ibyateganyijwe muri curriculum cyangwa se muri igisomo bikaba intambara noneho ugasanga umwarimu kugira ngo asa n'urangiza asa n'ugenda aca hejuru kubera ko ibintu ni byinshi mu gihe cyasigajwe ari gitoya noneho agasa n'uruca hejuru bikaba byatuma wenda n'abana batumva neza ibyateganyijwe kwigishwa sinzi rero icyo baba babitekerezaho niba wenda ari uburyo bwa hari revision ya curriculum yaba iteganywa reka baze kugusubiza filimini yego igitekerezo turacyumvise reka twakira abandi aravuga sawa murakoze cyane rusizi aravuga igitekerezo cya kuri kuri umushobora kuba irimo ibintu byinshi bigoye ko umwarimu yabirangiza niba hari undi ku murongo wa telefone turamwakira alo twibutsa abadukurikiye bashaka gutanga ibitekerezo ko iyo ushaka guhamagara hano ugashaka no kwiyumva bizanamo zangira mu bande uraza kugabanya rero ijwi rya televiziyo yawe cyangwa radiyo wegereye hanyuma utanga igitekerezo haramutse hari uri ku murongo wa telefone alo alo yego turakumva nitwa Twizeyimana Eugene Twizeyimana Eugene Eugene nyerereye mu karere ka Rubavu mu murenge wa Busasamana ndi umurezi yego abansha kubaza minister ku kibazo cya mitasiyo n'uburyo zitangwa babarimu yego ikibazo umwarimu umwe ava i Rusizi akajya gukorera Rwamagana undi akava Rwamagana akajya gukorera Rusizi ese mu gushyira abo barimu mu kazi kuki hadashingirwa ku kureba aho baherereye kugira ngo nibura umwarimu abashe guhabwa ikigo cy'ahantu yegereye bimufashe kwita no ku muryango ikindi bibaye byiza bagabanya kuri ya myaka itatu kubera yuko mwarimu rwose turahangayitse ntabwo twigisha neza badufashije imyaka ikagabanuka ikaba nk'ibiri byaba bidufashije byarushaho gutuma dutanga neza imyaka itatu ni ukuvuga ko nta wemerewe gusaba mitasiyo cyangwa transfer atarakora imyaka itatu ntawemerewe gusaba mitasiyo ataramara imyaka itatu yego urakoze barakumva baraza kugusubiza yego murakoze cyane arakoze Twizeyimana Eugene ngira ngo niba hari n'ibitekerezo biri ku mbuga nkoranyambaga nabyo turabyakira mu kanya ariko reka tube tugarutse muri studio honorable minister kuri kuri umuziri surisharije ku buryo ngo umwarimu aba yirwana kugira ngo wa mugenzuzi bumwavugaga mu kanya aho kugira ngo amugereho avuga ati kugira ngo babyumve byasabye kugenda buhoro sinarangiza kuri kurumu ngo barasirivora banyuranyuraho iki kibazo mwarimu kize iki kibazo njyewe ubwanjye ntabwo nari nkizi kuko mubizi maze iminsi itanu muri aka kazi ariko ngira ngo CBC igiye gushyirwaho byarizwe kugira ngo barebe uburyo amasomo muri buri mwaka akwira mu gihe cyagenewe ubwo rero aho ngaho ngira ngo ni nk'ikintu twareba kuko ubundi mu bushakashatsi bwakozwe mbere ko CBC ishyirwaho bwari bwarebye ni iki cyakwigwa mu mwaka wa mbere mu wa kabiri nuko byagiye bigenwa n'ikigo cya REB cy'uburezi cyarebye muri ibyo bintu byose ubwo iki kibazo cya ariko ari byinshi yego ni bwo bwa mbere nyumvise yenda ministre ubwo wahamaze iminsi irenze itanu yatubwira iki kijyanye na no ku
integanya nyigisho zi integanya nyigisho ariko no kuzireviza buriya hakirwaho gahunda ko buri myaka 5 integanya nyigisho zongera zika zikigwaho iyo rero zibikozwe bakabona nta kigomba guhinduka haba bigaragara ko hari hashobora kuba wenda ari uburyo bwo kwigisha butarimo kugenda neza hari ukuzivugurura bijyanye n'ubumenyi bwaba buteganijwemo ariko hari no kuzivugurura muri ubu bwo kuvuga ngo hateganyijwemo ibintu umwarimu adashobora kurangiza mu mwaka umwe w'amashuri ntekereza ko ibyatangiye muri 2016 uyu munsi tukaba turi mu 2024 iyo haba harimo ikibazo kuko dukora ibizami cyangwa se amasesengura assessment buri gihe haramutse habayemo ikibazo cyihariye ku mibare cyari kuba cyaramenyekanye icya kabiri ariko ntabwo dutekereza ko ari mu mibare gusa yakabonye no mu yandi masomo gusa icyo nizeza filimine n'ubundi tugiye kugera ku cyiciro cya kabiri cyo kongera gusubiramo integanya nyigisho nk'uko n'ubundi tubisabwa ubwo atanze iki gitekerezo turongera turebe niba byakozwe mbere bitari bihagije bongere nanone dusubiremo icya mitasiyo z'abarimu ndetse ngo n'uburyo mugenda mubashyira mu myanya kivuzwe no bitwizeye Imana Eugene agashyiramo n'icyifuzo murabasubiza iki icya mitation nkunze ko yatanze urugero rwa Rusizi akavuga n'ahandi Twizeyimana Eugene wenda umuntu yasobanura uburyo bwiza bwakabaye ko umwarimu ashyirwa mu mwanya ahatuye rwose nta ubishidikanya umuntu wese ibimworohera n'ibyo ngibyo gusa twizeye imana byumve amashuri ari hirya no hino mu gihugu aho za Rubavu aho za Rusizi hose hari amashuri kandi ibyo abarimu bigisha biba bitandukanye ku buryo rero kubasha kubona umwarimu utuye aho wigisha ibyo bakeneye biragoye byumvikane ko ntawe rwose uba wishimiye kohereza umwarimu kuri icya kabiri gusaba kwimurwa rwose nibyo umuntu wese arabyemerewe ariko ntabwo twabona aho tubashyira yatanze urugero rwa Rusizi nanjye ndashaka kurwifashisha muri Rusizi uyu mwaka mu basabye bashaka kwimuka bavayo twabonye abarimu 252 barimo gusaba bashaka kuva i Rusizi mu gihe abarimo gushaka kujya i Rusizi ari abarimu 59 ni ukuvuga ngo iki aba barimu bashaka kuva Rusizi bose icya mbere nubavanayo ese aya mashuri yaho yo arasigara kuki hanyuma icya kabiri abarimo bo kujyayo iyo mibare ntinangana cyane cyane mwibuke ko abari n'amasomo atandukanye utwari nabereka ingero abenshi bashaka kuza mu mijyi Gasabo ni umubare munini cyane bose niho bashaka kuza Kicukiro cyangwa se no mu mijyi za Rubavu ahubwo yavuze ko ari Rubavu kandi abantu bari Rubavu abenshi niho bashaka kujya kuko ari mu mujyi ni ikibazo mufite rero aha ngaha niho dushaka ko n'abarimu batwumva kuko ntabwo tubona uburyo butworoheye bwo kugira ngo umwarimu wese tumutuze hafi hamwegereye gusa uko bishobotse imyanya ikaboneka nibo duheraho abashaka uko gusaba tugiye kwakira ibitekerezo biri kuri X birabita ngo ni Twitter bamwe ariko tutarasoma ibyo bitekerezo yakuba ministre muri uko gusaba hari ugusaba kuko ndi kure hari no kuba mfite impamvu ziyongera kuri uko kuba ndi kure mugira uburyo n'izo detaye cyangwa ayo makuru yandi y'inyongera atuma nsaba transfer abageraho ku buryo reka mvuge byabatera impuhwe utakuvuga ngo usanga urashaka kuva kuregera urugo izo ubwo buryo buriho nk'uko minisitiri Colette yabivuze iyo wifuza ko bagukorera mitasiyo urabisaba ukanavuga n'impamvu yabyo tukareba rero
uhereye ku afite ubundi buryo atari ukwifuza gusa hari izindi impamvu abo nibo duheraho ariko nk'uko yabisobanuye zirazwi umuntu avuga ati ufite hari ibyo bajya bita mu ndimi dutiye ngo case ngo ufite case special case ufite special case ibyihutirwa impamvu birahari rwose birahari mubiziranyeho nabo yes barabizi iyo usabye imitation uravuga impamvu uyisabye niba ari special case bigafatwa nka special case tugashaka uburyo ninde wemeza ku special ninde wemeza ko yihariye uratanga impamvu ugazishyira muri system abashinzwe kwimura abarimu arwo bigengwa na REB ikareba kuri izo case mwavuze n'impamvu mwavuze ariko nanone ntabwo ari ukuvuga ngo hari umwanya uhimba uwo mwanya ugomba kuba uhari ni ukuvuga gusa gushyira kuri priority kugira ngo uwo mwanya ubonetse bashobore kukwimura ndagira ngo icyo umuntu yareba uyu munsi ureba imyanya ihari ikeneye abarimu naho iri niba hari ishuri Rusizi rishaka abarimu iyo uvuze ngo hari imyanya ikeneye abarimu urabwira n'abasaba kujyayo baba bizi ko bagiye Rusizi kuko niho iyo myanya iri rero ntabwo avuga ngo hari imyanya iri Rusizi ariko saba ngo ujyane i Kigali mfata umuntu w'i Kigali mwimurire Rusizi basaba baza aho basabye basaba baza aho basabye aho bagiye bijya kuba ikibazo guterera uyu munsi ko muvuga ngo barikozwe batiri mudukureyo ikiba iyo basaba akazi ariko twese nyira ngo iyo ukeneye akazi rwose wemerayo tugaragaza imyanya dukeneye abarimu ahantu hirya hose iba ari imyanya yo mu gihugu cyose nk'ubu ngubu twashyize mu myanya abarimu barenze 400,000 ariko mbere yaho turabanza tugafungura abifuza kwimuka noneho ariko ubwo mu gusaba urababwira uti dore ofure dore aho mbahaye mbonye umwanya wajya wigisha matematike hari ishuri runaka rikeneye umwarimu wa matematike kandi niyo wize kandi wabitsindiye ngo uyu mwanya ese urawakira akabyemeza yananyiza akanafata document cyangwa se ibyo akeneye byose akajya ku ishuri ndetse no mu karere muri make akipresenta akajyayo ubundi mu mategeko agomba kumara umwaka umwe wigerageza agomba kumara umwaka umwe wigerageza hanyuma uwo mwaka yamara kuwumara akaba ari bwo ahabwa noneho ofure ihoraho icyo rero tumaze kubona hari n'abadategereza umwaka wigerageza kuko wamujyanye yatanze urugero avuga Rusizi nanjye ndakomeza kuyifashisha ariko siho honyine hari abo ubona ukavuga uti mujyanye Rusizi aragiye agiyeyo rwose ari presence n'umwaka wigerageza ntawe umaze agatangira akakomanga ati munyimuri ndasha iwacu ni Gasabo ntuye Kicukiro cyangwa se Nyarugenge niho njya kandi Gasabo nta myanya iriyo nubwo yabihari ntabwo ari abarimu ba matematike kandi we n'umwarimu wa matematike hari ikintu yagarutseho avuga ati mudufashe iyo myaka itatu ati imyaka itatu rwose abo ni bakora muri byandi bya profesora ya shahara ya profesora isomo umwarimu waryo ariko abigisha amasomo rusange byo birakemuka byose ariko ni kimwe byose ni kimwe waba wigisha isomo rimwe cyangwa se ryihariye cyangwa andi byose ni kimwe ati imyaka itatu kuri twe tubona ko ihagije kubera yuko niba utangiye ku ishuri wigishije umwaka umwe wigerageza hamare indi byibuze indi myaka ibiri iryo shuri rigire iyo stabilite ry'uko rifite uwo mwarimu wa matematike noneho ubone kongera gusaba naho ni ubu ukihagera urangije umwaka wigerageza naho nturangije uti ntimuhankure aya mashuri twajya duhora turi mu guhinduranya duhinduranya mu nyemerere twakira ibitekerezo banyujije muri bwa buryo bw'imbuga nkoranyambaga hanyuma tugaruke hano muri studio mugire icyo mubivugaho uriya witwa Muvandimwe Peter aravuga ngo mubambarize ku bijyanye na ofure z'abantu aho ngira ngo biraza gusaba ko banyongere
ofre z'abarimu aho batinza abantu ugasanga umuntu amaze umwaka urenga kuri waiting list y'abantu barenga 500 bagize 70% ariko barangiza bagashyira abantu 7 mu kazi gusa ngira ngo ni babandi bajya kuri waiting list kandi barabonye amanota ya ngombwa gye biri ku rugo birazasaba marinette nka ndabafasha yego ikindi gitekerezo ni icyo witwa nkundu Rwanda nkundu Rwanda nawe yabandikiye honorable minister aragira ati minister aravuga ati minister abarimu bashaka ko ahindura byinshi byatumaga batubahiriza inshingano zabo neza harimo gufasha abarimu kubaha mitasiyo nta mananiza ashyizweho kuko kwirirwa uhagaze wigisha wakoze urugendo rurerure rujya ku kazi biragoye pe ikindi mwarimu ajya ahabwa ibyo agombwa ku gihe aha narinzi ko ndi bukibaze ntaryo abarimu noneho basigaye bayabonera ku gihe ibyo agombwa sinzi niba ari umushahara gusa babajije Sebuhoro Noheri Nohera ati abadirekiteri babakureho ububasha bwo gutanga amanota y'imihigo abakosora ibizamini bya leta bazahindure iriya liste bongere basabe online diplome batanga wajya kwiga mu makaminuza ngo ntiwatsinze amasomo abiri bajye bareka kuzitanga abarimu abadirekiteri bo ntibagatanga amanota y'imihigo hanyuma nabakosora ngo bajye babisaba online ngira ngo niba hari ikindi gitekerezo twacyakira cyangwa niba ari ibi tugaruka muri studio gitekerezo cyanyuma dufashe n'icyo witwa Ange arasuhuza akavuga ati mutubarize minister impamvu abantu twize education muri kaminuza tukiga mate tukiga biology iyo rebi giye gutanga akazi ko badutaruka kandi barashyizeho imyanya tugakora tukagira 90 anarenga ntibafata nibura abantu 10 mu gihe math physique bafata 180 kuki babishyizeho ngo byigwe abantu ba math bararekara amakomo mutabaha imyanya uwo ni uwitwa Ange ndagira ngo tugaruke noneho mugira icyo musubiza ndahera kwa umunyamabanga wa leta yego ndahera kuri muvandimwe Peter yavuze ati kuki muri make waiting list yifashishwa ryari cyangwa se kuki dutindaho aha navuga ko waiting list yashyizweho ahanini igamije kujya ihita yifashishwa igihe habonetse icyuho mu ishuri runaka abarimu kandi baba bakenewe bivuze iki bivuze ko nubwo batinze ikizami rwose ariko tukugumisha kuri waiting list tumarana ngira ngo igihe kigeze ku mwaka noneho haboneka umwanya akaba aribwo tugushyira ukabahamagara mwibuke yuko umwarimu hano biterwa n'icyo agiye kwigisha niba ari matematike iyo habonetse umwanya ari wowe ukurikiyeho ni wowe ukurikiraho sinibaza niba igitekerezo biraboneye biri transparent wa mugani wa zamvugo ntawe musimbuka biri transparent nk'uko mvuze ku buryo umwarimu wese aba yibona ababona ko ari wowe ukurikiyeho yego ndetse niyo hagize n'usimbukwa arabayeho ako kanya rwose abarimu basigaye bahita babitugezaho ako kanya hanyuma sinzi niba nakomeza uwitwa Nkundu Rwanda nabwo yavuze kuri iki cya mitation kugira ngo zoroshywe ariko ati nibyo bagombwa se babihabwa ku gihe ahangaha navuga byari kuba byiza iyo yongeraho gatoya akavuga ati ni iki ngiki ariko iyo bigeze ku mushahara buriya muri leta birazwi ko nta muntu uhembwa mbere ya mwarimu abarimu n'abaganga nibo bahembwa mbere y'abandi bose cyarakemutse icyo rwose cyarakemutse ndetse buri gihe y'amatariki yabo kuko bahembwa mbere tuba tubikurikirana ubu urimo kureba akarere gasigaye n'akahe byose tuba tubikurikirana ngira ngo wenda hano icyo yavugaga ni ikijyanye n'abakosoye kuko nicyo cyagaragaye niyansimbura mu byizi icyo ngicyo rwose navuga yuko
ibyo biracyarimo gukorwa ntabwo ari aya ntago amafaranga ahoraho na amafaranga atangwa kubera igikorwa bakoze ibyo rero bamwe batangiye kuyabona ndetse bizanakomeza ntabwo umuntu yavuga ngo byarahagaze buri wese ubundi kuki batayatahana mu ibahasha yabo barangije gukosora mukazajya gutangaza amanota nabo ayabo barayibitseho ibyo ni byo twifuza ariko ntabwo twari twageraho ntabwo twari twageraho ngaho rwose natwe turabyifuza ko buri wese yatahana ariko iyo birangiye dukora ayo mariste kujya kureba niba ayo mafaranga ari buboneke ndetse agatangwa gusa turabumva ntabwo turimo kuvuga ko ntabwo tubihakana ko ari igikorwa ngarukamwaka kuki mutagishyira mu ngengo y'imari kiba kiri mu ngengo y'imari kiba kiri mu ngengo y'imari ndetse n'ayo mafaranga aranatangwa ngira ngo icyo bo bifuza cyane cyane kuyatahana aho ngaho mbese ni ukuva aho ngaho hari bimwe mu byo tubanza gutunga reka mpindure ikibazo nta birarane birimo wenda by'imyaka oya nabyo nizere ko abarimo kuvuga ntabo uyu mwaka n'uyu mwaka yego murakoze cyane niba nta birarane birimo nabyo yaba ari intambwe gusa nyine uwishyuza abavuga ati yaba bari bayampaye hanyuma ariko hari icyo bavuze honorable minister ku isomo ngira ngo nirya abize imibare bagomba kujya kwigisha n'abize ngira ngo ni biyoloji baza guhara aboroherwa abo umufatamo benshi n'abo umufatamo bake ni ukubera iki ngira ngo iyo tuvuze ko hari abarimu dukeneye hari abarimu dukeneye n'abigisha isije runaka niba uyu mwaka dukeneye abarimu tuvuge 1000 bigisha biyoloji abo nibo barimu dufata rero uzasanga hari igihe abarimu bigisha sije runaka aribo bakeneye muri uwo mwaka bigatuma uwo mwaka bisa nk'aho wavuga uti abantu bigisha biyoloji nibo mwahaye akazi gusa ariko ntabwo ari uguha akazi ntabwo ari uguhitamo duha akazi dukurikije imyanya ihari n'ibikenewe ngira ngo iyo ni ikintu cya mbere yaheraho uwo muvandimwe wabaje icyo kibazo kugira ngo abyumve gutyo icya kabiri ni uko hari ibizamini bakora bagafatira ku manota abantu babonye nk'uko minisitiri Claudette yabivuze nta muntu ufatwa arenze ku bandi bamurushije amanota n'izo waiting list yasobanuraga ni ukuvuga ko imyanya yari ihari yuzuye ariko watsinze ukajya kuri waiting list kugira ngo n'undi mwanya nuboneka nawe wagushyireho ngasanga rero ko kandi bikorwa mu mucyo kandi bigakora mu mucyo bigaragara ngira ngo wende ni ibingibi dukomeza kuganiriza abantu kugira ngo babyumve babyumve biri aho ngaho biragaragara nawe ashobora kubibona yumve impamvu abize biyoloji aribo bafashwe benshi uyu mwaka ko ariyo myanya yari ihari niba we yarise math ntayikenewe icyo gihe bakazategereza igizabonekera ngira ngo ibingibi kugira ngo abantu babyumve babisobanukirwe yenda keretse avuze ati ngewe narasabye ariko hari abantu bafashwe mbere yanjye kandi bari inyuma yanjye ibyo ngibyo twabikurikirana tukabireba ariko ubundi mu bisobanuro ni uko bigenda uyu mwarimu ariko tugiye kugaruka no kuri ba banyeshuri kuko turi ku itangira ry'amashuri impumeko nyuma y'itangira ry'amashuri ntabwo twibagiye icyatumye turi hano uyu mwarimu wasabye mitasiyo akaba atarabona igisubizo wenda na ya myaka itatu akaba amaze kuyimara kuri icyo kigo muratekereza ko arimo kubaho umusaruro mu bijyanye n'uko yigisha atishimye niba atabonye n'unamubwira ati ihangane ngira ngo abantu bose basabye imitasiyo bagomba kuba barahawe igisubizo niba hari umuntu wasabye imitasiyo atarabonye igisubizo sivuze ngo igisubizo kimunyuze yego atarahawe igisubizo bakamusobanurira impamvu y'icyo gisubizo niba hari umuntu n'umwe uri muri yoka atwegere tubimurebere yego ariko umuntu wese akakomye kuba yarabonye igisubizo akamenya aho ahagaze ikintu cya mitasiyo ngira ngo ikintu abantu barukwiye kumva ni uko iyo usabye mitasiyo ugomba kuba
barakujyana ahantu aho hantu harundu hari no uwo wundi nawe keretse yasabye nawe imitation na wundi ntabwo uvuga ngo vaha nga Claudette yasabye imitation kugira ngo tuhamushyire nibyo ngibyo tuba tudiringa nabyo yego kugira ngo abantu babyumve ariko tuba dushaka ko umuntu wese usabye tubishoboye tugomba kugerageza kugira ngo tumuhe ibyo yasabye yego ni inyungu ari zo nzitizi ni inyungu kumukora umukozi akora yishye umukozi akora mu minsi mike ishize mutangaje amanota mugatanga n'imyanya yashingiyeho cyangwa yagombye kuba yashingiyeho kambivuge n'inyo bikimara gukorwa ababyeyi abanyeshuri abasesenguzi abandi nshobora kuba nibagiwe barabikemanze barabinenga ni iki kuri mwe bavuze mukumva bafite ukuri kandi ni iki bavuze mukumva nta kuri bafite ahubwo bakwiye guhabwa amakuru kankibaze umunyamabanga wa leta iki ni ikibazo cyiza ni iki kuri twe bavuze tukumva bavuze ukuri ikintu cya mbere twumvise kandi njya ngo na nyakubahwa minisitiri yabisubiyemo barashaka kumenya hakurikizwa iki kugira ngo njyanwe ku ishuri runaka uyu nawe ajyanwe kuri iri shuri yego ikindi cya kabiri ntabwo rwose barimo gusobanukirwa uburyo tubara amanota cyangwa se uburyo bikorwamo ngira ngo hari imvugo ngo umwana yujuje kuzuza bivuze iki yego bikagaragara ko aho ngaho twakagombye kuba twarakoze akazi kisumbuyeho ko kubisobanura cyane kugira ngo barusheho kubyumva hanyuma bamaze kubyumva noneho bakamenya uko bigenda ariko reka ngaruke kuri iki ngiki ikibazo nyamukuru kubera ko twarabyumvise pe ikibazo nyamukuru ntekereza ko tutakoze neza cyangwa se dukeneye kubwira abantu nuko akenshi na kenshi ibyo basaba ari byo bigo by'amashuri ibyo bifuza bose babihuriraho ndatanga urugero dufite abana barangije umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza dufite abana barangije bakanatsinda neza nk'ibihumbi ijana na mirongo icyenda na bitanu imyanya benshi baba bashaka ni ukuvuga kujya mu mashuri acumbikirwa aho bacumbikirwa abenshi niho baba bashaka dufite imyanya yo mu mwaka wa mbere ibihumbi cumi na birindwi gusa bivuze iki bivuze ko muri abo banyeshuri ibihumbi ijana na mirongo icyenda na bitanu abo dushobora gucumbikiramo nta nubwo bageze ku munani ku ijana ariko abo bose ijana na mirongo icyenda na bitanu ari ibishoboka bari bujuje ibyagatumye bajya muri batsinze kandi barasabye kandi benshi basabye ya myanya turimo kuvuga yego ni ukuvuga ngo umunani ku ijana gusa nabwo ntugeraho ubundi ni karindwi n'ibice birindwi nibo bonyine dushobora gucumbikira yego aha rero naho winjiyemo ibigo bashaka ni ibyo twese twizeho tuzi bimaze igihe iyo myanya tuyegeranyije nta nubwo igera no ku bihumbi bine ni ukuvuga ngo muri ya yindi ibihumbi cumi na birindwi iboneka imyanya bose bashaka basa nk'ababyiganira bashaka bose rwose muri ya mashuri twese tuzi wenda mu kanya ura mu rugero rwa rimwe kugira ngo nkubwire nta nubwo igera ku bihumbi bine aho rero ni ryo pfungo navuga za lise zombi hano i Kigali reka dufate nka lise de Kigali baravuga za groupe scolaire yego ofisiyeri y'Ibutare n'izindi za Christ Roi yego by'Imana turabyumva mu itangazamakuru yego ayo mashuri reka dufate hano muri Kigali lise de Kigali yonyine lise de Kigali yasabwe n'abana bageze ku bihumbi cumi na kimwe ibihumbi cumi na kimwe ifite imyanya ingahe ifite imyanya mirongo irindwi n'ibiri umwarimu uvuze kuri groupe scolaire officielle y'Ibutare nayo ndayifite hano groupe scolaire officielle y'Ibutare nayo ijya kumera nka lise yasabwe nayo n'abana hafi ibihumbi cumi na bibiri
ifite imyanya 120. Biroroshye abanyarwanda bari baragikemuye ko yamaza abaye make aharirwa imfizi z'imfizi muzibwirwa n'iki niba iryo hame mukirigemera gutyo muri iyo myanya mikeya yasabwe na benshi bya byose hari abajyayo abo bajyayo bajyayo byagenze gute abajyayo rero hano niho twinjira noneho mu manota reka nyite fatizo cyongereza bahita raw marks cyangwa se muzi kinyarwanda kiza cyane muva muri za nzego mwari bya byiciro mwaba bashyize grades n'umuntu mukajya kureba amanota nyirizi twavuga ati mu yafite rero tuyafite muri buze gutubwira impamvu muyagira ariko ntituyabone nabyo turabisobanura aho niho twinjiramo tukavuga tuti okay hano twicaye turi batatu cyangwa se turi 150 ni gute turi bukurikiranye abashobora kujyayo kuko murumva yego icyo gihe uravuga uti okay turakurikiza amanota tukabamanukura abahasabye 120 tukabashyiraho ni ukuvuga ngo ni merite wagize aya mbere cyangwa se asumye ay'abandi ni merite tukayashyiraho ngaho ni uko nk'uko tubikurikiza niyo mpamvu nk'urugero akenshi na kenshi ababyeyi hari bamwe nanjye ubwanjye banyandikiraga benshi cyane ugati umwana wanjye yatsinze neza yagize amanota 29/30 muri bya byiciro byatsinze neza rwose kandi yari yarasabye lycée de Kigali kubera icyo atagiyeyo nkasubira inyuma nkajya kureba muri lycée de Kigali bamwe babandije 120 bagiyeyo nkasanga ni babandi bafite 30 gusa ariko nabo si bose kubera yuko nagiye nkurikiranya uko bakurikirana bivuga ngo nshobora kugira 29 n'undi afite 29 ariko mu by'ukuri tutanganya amanota ntabwo tuba tuyanganya ntabwo tuba tuyanganya navuga rero ko aho ngaho niho na ni nacyo kibazo ni nayo none ko ari ikibazo se nyine nyakubahwa ministre ko ari ikibazo muradukiranura mute n'abatekereza ko nanjye nari mfite 29 uwo muturanyi wari ufite 29 yagiye iwanjye ntiyagiyeyo turi abantu muradukemura muratumara izo mpungenge n'impaka mute njyewe ndakeka ko ayo manota nyirizina ugomba kuyerekana noneho ukamenya neza aho uhagaze ntabwo ariko twabikoraga ariko niko tugomba kubikora kugira ngo ari umwana ari umubyeyi ajye amenya aho ahagaze aho kugira ngo tugrupe abantu usange wabonye 70 wabonye 75 wabonye 80 wabonye 85 wabonye 90 bose bari mu cyiciro kimwe oya mugiye kujya muratekereza ko bishobora kuzaza ibi ni ibyo dushaka kuzakora guhera ubu ngubu kugira ngo umuntu azajye abona ni munyemerere igitekerezo kirumvikanye ni munyemerere twakire umuntu uri ku murongo wa telefone halo yego turakumva muraho neza barore muraho neza munsohorize n'abatumirwa amazina yasubiremo ntabwo nkumvise nitwa Jonathan Byiringiro Jonathan yego nahawe akazi ejo bundi kuri pasoma bakoze ku itariki 9 mfite umuryango mu Bugesera niho ntuye ariko baramfashe banjyana Nyaruguru Nyaruguru yego kugira ngo ngereyo ntegeshe 10,000 ahantu bampaye kandi nabaye wa 14 mu gihugu mu mibare na fiziki nataye umuryango kugeraho n'10,000 ntabwo nari kwanga akazi ukora ikizamini ariko wari ubizi neza ko mu myanya ihari harimo uwanyaruguru ntabwo nari mbizi ariko hari abo bajyanye bari bari inyuma yanjye babajyana Bugesera kandi baraturutse aho navuye yego banjyana iyo ngiyo kandi hari abo bajyanye Bugesera nari ntuye niba urasubu turavugana ariho uri iyo ubundi Nyaruguru ndi kwigisha imibare n'ubundi yego yego ikibazo ntabwo nari kwanga akazi yego ikibazo cyawe kirumvikana none w'icya kabiri yego ndavuga kuri ibyo baha abanyeshuri bajye bareka tuvugishe ukuri hari ibintu byanyuzeho koko ngo kuri sitati mwarabibonaga abantu bakavuga ngo koko umuntu ajya kwiga ibyo atazi ugasanga umuntu bamuhaye MCB kandi yagize 0 mu mibare yego
Ndio rero barangiza nk'imibare ngo imibare ngo abana bari kwitindwa nkanye nk'amwarimu w'imibare kumpa umwarimu umwana kandi icyo kintu yaragitsinzwe numva ko ahubwo nabyo bayaga kwikugira babireho cyane. Urakoze, reka baze kugira icyo bakivugaho. Urakoze cyane Jonathan Byiringiro, arakoze. Twakwakira undi niba hari umuntu uri ku murongo wa telefone, hanyuma tukagaruka muri studio. Abo bantu bashaka kutuvugisha baniyumva ntibiri bukunde, nimugabanye amajwi hanyuma muduhamagare twakire ibitekerezo byanyu. Niba hari uri ku murongo wa telefone turamwakira. Alo, alo, mwiriwe neza? Mwiriwe, mwiriwe. Nari ku gitekerezo. Yego. Ndi umwarimu nitwa Dusabimana Emmanuel. Dusabimana Emmanuel. Tukaba dufite ikibazo kuri REB, kuri perimitasiyo. Baratunaniza cyane. Bagira? Baratunaniza cyane. Barabananiza, REB irabananiza. Mu buhe buryo? Nditanga urugero nkanjye. Arifite umuntu tugurana ngiye nize TML. We yiga ROF bisanzwe n'ubundi. Tugiye gusaba imitasiyo, perimitasiyo twakoraga mu karere kamwe. Hari akantu bamwe REB bashyizemo ngo ni position bagenderaho. Ntibagendera ku byo wize, ahubwo bagenda kuri position. Niba baravuga ngo wigisha language teacher, unakigisha primary and lower primary. Ngo abo bantu bemere kugurana ngo ntabwo bigisha ibintu bimwe. Nimwibariza REB, umuntu yarize ibintu hari ishuri atakigishamo muri primary kandi yarasabye primary. Nabyo biratubangamira. Nubwo badusobanurira bakatubwira ngo dukore ibintu mu mucyo, ariko hari abo batubangamira. Perimitasiyo nta mbogamizi zakajemo. Niba umuntu yarize ibintu n'undi tukatwara twese indimi, bakaba badufunga twese tukagira uburenganzira bwo gusaba imitasiyo. Yego, reka urakoze. Ikindi gitekerezo gitoya. Yego. Rwose abantu badufashe ibintu byo guparasa abanyeshuri nabyo badukosorere nk'uko bakomeje babivuga. Mareho karuka pimezazoga dusobanure rwose. Murakoze. Ngira ngo igitekerezo cyawe turacyumva. Reka tugaruke muri studio. Hagarutswe ku gitekerezo cy'amashami atangwa ku masomo abana batsinzwe. Ibyo bintu nabyo wamugani byaravuzwe cyane. Sinzi ushaka ugisubiza, reka mpere kuri ya kuwa umunyamabanga wa leta. Yego. Ya nyirango Jonathan yabivuze. Yego. Hari abanyeshuri bahawe kwiga math, physique, MPC cyangwa ibirimo imibare n'ibindi kandi batayitsinze nk'uko bigomba. Ahangaha nagira ngo wenda tubisobanure byisumbuyeho. Ibi bintu byabaye n'uduce nka dutatu gusa, ndetse n'umubare w'abanyeshuri byabayeho nawo urazwi. Ndatanga urugero, mu karere ka Musanze, mu murenge wa Muhoza, hari amashuri atatu, wenda ntabwo mbifite hano, ariko twararebye dusanga aya mashuri yose yigisha siyansi. Uvuga yigisha imibare MPC cyangwa se ibintu birimo imibare n'ibindi nk'ibyo. Twibukiranye ko iyo turimo gutanga imyanya dukoresha moyenne y'umunyeshuri, ni ukuvuga ngo wagize mu masomo wakozemo ikizami turayateranyije, moyenne ni iyihe, iyo ngiyo niyo twifashisha. Mu buryo rero bwo kuplasa cyane cyane abiga bataha, umwana utuye muri Muhoza yagize amanota amwemerera gutsinda, kubera ko ntabwo ari mu mibare gusa, ni moyenne. Yagize amanota amwemerera gutsinda. Ako gace atuyemo nta kindi kintu gihari cyo kwiga, kandi agomba kwiga ataha. Iri ni ihurizo ryabaye. Ni nayo mpamvu ibyo bintu bimaze kugaragara twanashyizeho ako kantu kamesaje gakurikira ko avuga ngo turacyakora deliberation kuri aba ngabo, kuko iki ni hari icyiciro, hari ibyo dushyira hanze, ariko hari n'icyiciro gikurikiraho noneho cyo kureba ngo ariko abana bataha muri aka gace runaka, ese twaborohereza dute kugera ku mashuri yabo? So ibi rero byabaye, ngira ngo ni mu duce dutatu
aho amasomo ahari yonyine ari amasomo ya siyanse noneho akagira mu muhimyanya aho kandi baratsinzwe ibari bivuze ikivuze ngo uyu mwana ukoze mu wayene yaratsinze hari uburyo bizakusoka yego mu buryo bwo kubikosora icya mbere byiza abanyarwanda bavuga ngo iwe ryagaragaye ntago riba rikisha isuka ni ukujya kuri yama ugomba kwikubita iyo ni ukujya kuri y'amashuri umuntu noneho akareba ibyo ahindura uvuga ngo niba hari MPC hakaba MCB hakaba wenda na MCE ni igiki muri ibi ngibi dushobora kuvanamo kugira ngo gitange alternative ku bana ntisange mu murenge umwe harimo abantu bigisha ibintu bimwe gusa gusa ibi byabaye ahantu hatatu mubare byabayeho nawo urazi nubwo twasubiye inyuma tukareba kuko hari igihe utuye muri Muhoza ariko hari umurenge ukwegereye ku buryo uyu mwana ashobora kwihangana aho yakoraga ibirometero bitatu wenda bikaba bitanu ariko akagera ku ishuri ribasha kumwigisha ibyo ashoboye honorable minister hari mutubwiye mu mwanya umunyamabanga wa leta duhaye n'ingero zifatika n'amazina y'amashuri asabwa n'abantu benshi ariko ese nta nadasabwa niba abantu benshi basaba hamwe byumvikana ko hashobora kuba nibyo ntekereza hashobora kuba hari n'adasabwa yaba hari ishuri riramutse ridasabwa byaba bivuze iki kuri mwebwe arahari rwose kuko urebye ibyo muri iki cyumweru gishize twariho turabireba dusanga mu myanya ihari cyangwa se mu mashuri ahari urebye nko muri S1 hajya amashuri asabwa ni pursa 50 igice cya kabiri icyo cyonyine gisabwa ni ukuvuga ngo abanyeshuri bavuga ngo tushaka aya mashuri ariko hari ikindi gice cya kabiri cy'amashuri nta n'uyasaba ntawayasabye ubwo rero tugomba kureba impamvu y'ibyo bintu uyu munsi ayo batasabye nuvuga ko atabonye abanyeshuri oya abanyeshuri bajya hose mwarabohereje abanyeshuri bagomba kujya ahantu hose nk'uko minisitiri Colette yabivuze hagati abana 195 nibo batsinze baba muri P6 ariko imyanya bashakaga cyangwa yari ihari kugira ngo bajyemo ni 127 gusa ntabwo bose bashobora gukwirwa muri ibyo 127 bagomba kujya hose urumva ko n'aya mashuri nayo bagiyeyo ariko dushaka kureba impamvu ayo mashuri ntawiyifuza kugira ngo niba ari bigomba gukosorwa kuri ayo mashuri bikosorwe yego noneho n'ejo bundi nitwongera abana bazifuze kujya ku mashuri yose yego uriya mwarimu numva gasa naho atemeranywa na avuga ati njyewe nturuka muri aka karere narakoze banyohereza muri aka ati nyamara n'iwacu hari abandi ahubwo bagiyeyo kubanza wagira ngo ntimwemeranywa nawe aho mwavuze muti umuntu akora azi imyanya bayimweretse y'ahazashobora kuboneka imyanya wumvaga ko ababaye arababaye kandi ngira ngo ubu ngubu birakomeye gukora kuri kesi runaka icyo twakora yenda ni ukukurikirana ikibazo cye kugira ngo tucyumve neza turebe uko byagenze niba hari n'icyo twashobora gukora kugira ngo tugikemure kubera ko ni ka imwe runaka ariko muri rusange uburyo bikora ni kwa kundi twabisobanuye yego ariko ni byiza ko atwoherereza nka details niba mwazifashe kugira ngo tubikurikirane turebe ko twamufasha yego ariko nsoje kuri ibyo nari ntangiye kuvuga byerekeye na biriya by'amanota y'abana cyane cyane abana bashobora kuba bagiye ku ma combinations z'ipatata amashami batatsinzeho neza ngira ngo hari ikintu natwe tugomba gukosoraho urebye nk'uko minisitiri Colette yabivuze tureba kuri moyenne ni ukuvuga ngo ufata amanota yose babonye ukayateranya hanyuma ukareba moyenne y'ayo manota niyo dushingiraho tubajyana ku bigo ariko tugomba no kureba ibyo bigo ibyo ari byo rero umwaka utaha ibyo bizajya muri process ntabwo byarimo ariko bizajya muri process muri round 1 dutangira kugira ngo turebe neza ko nta mwana woherejwe ahantu kwiga ikintu
atatsinze mbere yo kureba nibindi bitekerezo cyangwa ibibazo biri mu mbuga nkoranyambaga abantu bohereje uyu munsi wa none mu kanya nabonaga amashusho y'abana bajya kwishura ariko n'archive n'amafoto twafashe itangira ry'amashuri ryabaye ariko uyu munsi abana bagomba kujya kwiga na nyuma y'iyo nzira yo kuza kujurira bigeze hehe abana bose ni buru turaganira baragiye kwiga Claudette yego uyu munsi dusigaranye umubare muto cyane w'abakikomeza kugaruka bajurira buriya twa tumaze gushyira hanze ibizami abo bose amanota abo mu mashuri abanza abo mu mashuri yisumbuye bose hamwe bateranyije abaje kuza kutubaza cyangwa se batishimiye ibyo bahawe bageze kuri 12%. Ibyo rero ibibazo byabo nabyo ubisubiramo tugenda twitegereza ariko barimo gusaba iki abenshi barasaba guhindurirwa combination nkuko mwabivuze harimo abasaba kwimurwa buriya biraza kubatungura ko dufite n'abasaba bakavuga ati mwanjyanye mu ishuri niga ncumbikirwa ariko ndashaka kwiga ntaha kuko nibyo binyoroheye nibyo bituma ndi hafi y'umuryango wanjye harimo noneho n'abasaba tumaze kubibona muri iyi minsi barimo kuvuga ati mwanjyanye kwiga combination cyangwa se ishami ryo muri siyanse ariko nge ndashaka ko munjyana muri TVET cyangwa se ibyo twita technical secondary school iyi mibare nayo rwose twabibonye mu buryo buri hejuru harimo noneho n'abavuga bati ndarwaye hari ababa bafite indwara koko bigaragara ko byabagora bagiye kure abo bose turabakira so ibyo rero byarabaye harimo n'abatarongeye kwishima nanone nabo baragaruka ariko iyo mibare noneho iba yagabanutse igabanuka cyane rwose ngira ngo wenda uyu mwaka icyatumye bivugwa cyane hari ukuntu abantu bacaga mu gikari wa mugani wa zamvugo bakajya kwirebera abayobozi b'ibigo none ubanza mwarakinze n'imfunguzo murazijyana muzishyira muri minisiteri nibyo mwafungiye iki ko ubundi abantu biyaranjaga nkoresheje iryo jambo uko kuganira n'abayobozi b'ibigo kuki mwabikuyeho byari bimaze kutugaragarira ko hari abatabona ayo mahirwe ni ukuvuga abatari batwebwe ngo tugende tujye kubabwira abana bacu ntabwo nta na rimwe bazigera babona amahirwe yo kujya muri ayo mashuri bose bashaka atari uko batari abahanga atari uko atari ikibazo cy'ubushobozi ahubwo ari gusa kuko batabashije kwigererayo ntimushaka umubyeyi ujya kureba diregiteri amusaba umwanya ibirego bigendana n'ibintu bibiri bigendana niba mwibuka neza covid ikimara kurangira twashyizeho uburyo bwo ko amafaranga y'ishuri aringanizwa kubera ko amashuri yari amaze kugeza igihe amafaranga ari hejuru noneho bikagendana umwana ntashoboye ubushobozi ntabwo bushobotse ishuri ririmo kongeza uko ribishaka noneho abatwebwe nyine bakomeye akaba ari twebwe tujya kwishakira abadiregiteri icyo rero twakoze uyu munsi ni ukugira ngo umwana wese ubifitiye ubushobozi ni ukuvuga yabitsindiye iryo shuri ararishaka abashe kuribona bidasabye ngo umuntu aziranye na diregiteri hari icyo bavuze honorable minister murabamo igihe ngiye kureba ibitekerezo biri hariya ku mbuga nkoranyambaga bavuze ngo ba diregiteri b'ibigo mubambure niba bashaka ko badakota badatanga amanota y'imihigo buriya ngiraga icyo bavuze mwe muracyumva kundusha mbere yuko dusobye ibitekerezo nko mu munota umwe buriya bavugaga iki iriya frustration ni iyiki iriya frustration navuga ko igendanye abenshi ibi bamaze iminsi babitubwira buriya amanota y'imihigo niyo yifashishwa kugira ngo umuntu abone agahimbazamusyi cyangwa se kakantu kiyongera ku mushahara bakavuga bati rero harimo abayobozi b'amashuri batari inyangamugayo batabikora uko bikwiriye ati mubibambure noneho murebe ubundi buryo muzajya mushyiraho uburyo bwo kubakota iki ni ibitekerezo bimaze iminsi birimo kuza turashaka kureba biri byo ku kihe kigero biri muri bya bindi minisitiri yavuze ngo mugiye gutega amatwi murakoze cyane reka dusubire ku mbuga nkoranyambaga badufashe niba hari ibitekerezo bihari
Jean-Claude Twizeyimana ati arasuhuza ati mutubarize ministre ngo ese ku isomo rya physics rikomeje kugorana kubona mu mitsindire harebwe uko byibuze buri mwarimu waryo yahabwa machine na practical materials zifasha mwarimu kugira ngo abana barusheho kuryumva kandi masomo rikomeje kugorana kubana nuko yabyanditse bifatanije iryo somo ngo riragorana ngira ngo ubwo barasaba ko abaryigisha barushaho guhabwa matériel didactique ndayisaba Jean Dodier yavuze ko kuri iki kiganiro ni byiza turamushimiye ati mutubarize ingamba bafite zituma nibura abana bajya mu mwaka wa mbere basogondera mu mwaka wa kane bazajya bishimira amahitamo yabo kuko bituma nibura amashuri abona abana cyane kuko bayahisemo kuko biragoye kubona umwana yahitamo ibigo bine ntagire na kimwe ahabwa hanyuma tujye ku gitekerezo cya nyuma cy'uwitwa Fideli aravuga ati mutubarize ministre kigiye gukorwa ngo amashuri y'incuke ya leta agire ibikorwa remezo biragaragara ko yasigaye inyuma rwose reka duhere kuri iki cya Fideli honorable minister twavuze amashuri ya abanza tuvuga ayisumbuye ari kuyuwe abajije amashuri y'incuke mwumvise icyo yabonye mo aravuga ati ayo mashuri murakora iki kugira ngo nayo ahabwe ashyirwe ku bipimo byemewe icyo you know reka maze mushimire kuba abajije icyo kibazo kuko iyo urebye cyane cyane mu bigo bya leta amashuri y'incuke ni makeya ni makeya cyane ubu ngubu turaho turashaka kureba uburyo twayongeza ariko nanone tuyongeje tukareba uburyo abayakoramo n'ibyo bigishamo biba ari ibintu bisobanutse bifasha abo bana rero ndamushimiye kuko bibajije ko ni mu bintu mu minsi iri imbere tuzasangiza abantu bose uburyo tujye kubikora kugira ngo twongeze amashuri n'ibyigirwamo so aho ngaho ngira ngo minisitiri niba ari cyo na kantu gato biri no mu cyerekezo cya leta cy'imyaka itanu iri imbere ngira ngo barabibonye agomba kuva kuri mu myaka itanu iri imbere agomba kuva kuri 35% akagera byibuze kuri 65% ubu turi kuri 35% y'amashuri y'incuke yego so icyo avuga rwose nicyo 100% ariko abyumve ko na leta na guverinoma bishyize bagarutse ku kintu cya materiel didactique ngo mubaheza mudasobwa ngo ubanza hari isomo rishobora kuba ridatangwa neza kuko na mwarimu adafite ibimufasha kugira ngo aritange mu buryo bunoze rya physique ni Jean-Claude Twizeyimana iri somo rya physique abaye spécifique ararivuga kubera yuko twabonye ko muri kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatatu iri somo riri mu yo abana batsindwa bivuze iki rero bivuze ko ntabwo ari bukemurwe no kumuha imashini gusa ahubwo ni no gusubira inyuma naryo tukarikorera ubusesenguzi n'ubugororangingo umuntu arebe ni hehe birimo gupfira iri somo rya fiziki nk'uko yabivuze rwose ryo rikeneye umwihariko turemeranya nawe no kongera n'ibi bya materiel didactique hari amashuri ushobora gukurikira ugasanga arikurikiranyije adatsindisha neza cyangwa wenda banatsindwa niba gutsindwa bikibaho no gusibira parallel ni bimwe mu by'abantu basigaye bavuga ubwo ni rya sesengura ry'abantu iyo twicariye iwacu bakavuga ati impamvu abana ba ibi bintu ngo bya promotion automatique nabyo bagiye babishyira mu majwi ariko reka nigarukire ku bigo hari igihe cyabayeho hakajya hatangazwa urutonde ngo rw'uko amashuri arushanwa biza kuzamo ibibazo byabyo abantu bamwe barabinenga ariko baranabireka ariko uyu munsi niba hari nk'ikigo kidatsindisha mujya muhura nabyo nibyo duhura hari ibihari bidatsindisha yego birahari rwose ntabwo nk'ubu ngubu twahoze twitegereza abana batsinzwe mu mashuri abanza barenga gato 600,000 hari ibigo bavamo
ariko hari ikintu mwigeze kuvuga muti uburyo tubara amanota buriya ikizami cya leta ariko munitegereje no mu bindi bihugu ntekereza ko ari nacyo twafashe buriya gutondeka abantu kuva ku wa mbere kugeza ku wa nyuma ntabwo bikiri muri sisiteme zigezweho z'uburezi kuvuga ngo kera twajyaga ababaga bababaye ba nyuma umwana bakobaga mukaba bikaba ibintu bitari byiza niyo mpamvu ntekereza ko leta yavuze iti ariko nka leta nk'igihugu birakwiye ko dutondeka ukavuga ngo uyu ni uwa mbere kandi byose ko ari twe bireba yaba uwa mbere yaba uwa nyuma bose ni abana bacu ariko kandi uyu mwana wabaye uwa nyuma nawe tugomba kumuzamura n'inshingano zacu mbese birakwiriye ko muri make iyo tubishyize hariya nitwe tuba twinenga nitwe tuba turimo kuvuga tuti dore umusaruro w'ibyo turimo gukora ariko sisiteme zigezweho zigenda zivugurura uburezi ntabwo zigitondeka abana gutyo zigenda zibashyira mu byiciro icyo twabonye ngira ngo nyakubahwa minisitiri yakomeje kuvuga ni uko ibyo byiciro ababyeyi yego barabibona baranabishima ariko baracyashaka kumenya barashaka kumenya amanota ubwo rero nibyo ngira ngo yasobanuraga avuga ati tugiye kureba uburyo bwiza bwo byombi ntabwo tubivana kuko ni ngombwa ntabwo twebwe nka leta ntabwo dushishikajwe no kuvuga ngo uyu ni uwa mbere uyu ni uwa nyuma n'ibigo by'amashuri ntabwo dushishikajwe kuvuga ngo iki ni icya mbere iki ni icya nyuma kuko byose ni ibyacu ahubwo ni ukureba ese iki cyifuzo ko ababyeyi bagifite kandi ntekereza ko kiri genuine bivuze iki nkeneye kumenya ko umwana wanjye atagize amanota meza mu mibare cyangwa se muri fizike bityo niba hari ubundi buryo bwo kumufasha bwisumbuye nashaka mbikore wenda baba basanzwe babona za birote zihabwa ku mashuri ariko kwiyongeraho ko ikiri ikizamini cya leta ngira ngo hari ikindi byabaho ibyo rero nibyo turimo gusuzuma uburyo bwiza bwo kubikora bitavanyeho iyi gahunda yo kudashaka gukurikiranya abana uvuga ngo uyu ni uwa mbere wowe uri uwa nyuma hanyuma twirirwe tubakwena murakoze cyane reka twakire ibitekerezo niba hari abandi bantu bari ku murongo wa telefone nibura nka babiri ariko ababyeyi mwatwihoreye kandi abarimu nibo bahamagaye kandi uburezi bukomatanyije twese haramutse hari umubyeyi wumva yatanga igitekerezo cyangwa icyo abaza muri iki kiganiro nawe twamwakira alo turakumva mwiriwe neza mwiriwe muravugana na Mujawimana Claudine Rusizi Claudine Mujawimana Rusizi uri Rusizi yego turakumva atanga igitekerezo mfite ikibazo yego nari nsanzwe ku mwanya w'abategereje akazi waiting list ariko ejo bundi batanze akazi barantaruka bazaha abantu bafite amanota make bari inyuma yanjye kandi nujuje ibisabwa nari ndi kugira ngo mumbwirire nyakubahwa minisita andenganure kuko nanjye maze kugira agahinda gakabije baragusimbutse baransimbutse bazaha abandi inyuma kandi njye nijuje ibisabwa muri sisiteme bandika ko ngo ndi aringo ni resi dani weni iya ini savisi kandi maze imyaka ine mu kazi ndimo dushobora kuza kubona telefone zawe dute niba ntacyo bigutwaye urazitubwirira aha yego reka mu gihe bagusubiza wongere uhamagare kuri iyo nimero hanyuma uzibabwire tuze kuziha abo bireba haramutse hari undi muntu uri ku murongo wa telefone twamwakira alo halo mwiriwe neza mwiriwe ihutishe turimo turagana ku musozo w'ikiganiro nitwa niyo mugabo Jean Claude Ndirusizi yego nanjye ndi umurezi ariko hari ikibazo cyawe dufite nk'abarimu hari abantu twahawe amaburusi yo kwigana mu bigo bya muri kaminuza ya leta hari abantu mwagize twahawe buruseti yo kwiga muri kaminuza ya leta yego turaza tuza mu kazi turakora noneho haza kuboneka poromosiyo haza kuba habonetsemo poromosiyo mu bo twatwiganye bajya kwiga bachelor
aye abo twatwe mu kazi urumva ntabwo twa umusomo cyo kujya kwiga twahemerwa A1 abo bagiye kwiga baragarutse bahemerwa kuri ya bachelor babonye kandi natwe urumva twagiye kwiga tubona bachelor ariko turahemerwa A1 bo bagahemerwa A0 urakoze reka bagusubize yego hanyuma mu gihe basubiza wa mubyeyi waruhamagaye mu kanya ongera hamagara iriya nimero kugira ngo bamwakire bayandikiye tuze kuyiha ministre bari babajije rero ikibazo cy'uyu muntu yari umwarimu tuvuge bamuhaye akazi afite A1 hanyuma muri ako kazi ajya kwiga abona A0 ariko ngo aracyahemberwa A1 ngira ngo ni ibyo yaravuze uyu Jean Claude Wirusizi hanyuma n'uriya basimbutse ubwo bimeze bite uwo basimbutse ariko reka duhere kuri aba barimu bongera icyo nakwita impamyabushobozi impamyabumenyi ntibazihemberwe mu by'ukuri ngira ngo ibyo ntabwo bisobanutse byaba byiza dufashe contact zabo kugira ngo tubikurikirane kuko niba bararangije amashuri bakagaruka mu kazi bakagombye kuba bari ku rugero bagombye kuba bariho so byaba byiza reka dufate nimero zabo tuzabikurikirane kimwe n'ibya uvandimwe ko bamusimbutse uvuga ko bamusimbutse nanone aramaka nk'ayo ngayo tudashobora kuba dufite ibisubizo ubu ngubu hano aho twicaye ariko uwo ari we wese rwose yatwandikira cyangwa se ni uriya witwa Mujura w'Imana Claudine w'i Rusizi niba ariho ari based mushobora no kureba muri sisiteme ngo baramusimbutse turagana ku musozo w'ikiganiro dusigaranye iminota itatu ndagira ngo muyigabane kimwe umunyamabanga wa leta mugire icyo muvuga ku bijyanye na ya mashuri twese dusaba n'ayo tudasaba kuri mwebwe ni iki musaba twebwe ababyeyi ariko munasubiza icyo uriya wavuze ngo mwakwihanganye basi muri shwa eshatu umwana aba yakoze akabona mimo murakoze iki ni ikibazo twese dukomeza kwibaza biratugoye ko shwa amahitamo y'abantu dukurikije imyanya ngira ngo nyakubahwa minisitiri yabivuze mu myanya 2017 dufite abantu basaba 50% yayo gusa bose bakaba ariho bashaka kubyiganira ari abantu 195,000 aha rero birimo kudusunikira gutangira gutekereza ubundi buryo bwo gukora ibintu kubera yuko ikigaragara ntabwo ibyo kugira shwa cyangwa guhitamo ntabwo bigituma abantu ntabwo bibanejeje ntabwo bibaha igisubizo ubwo turimo kuganira hagati yacu kubivuga ngo ariko ni ubuhe buryo bwiza twakora ibi ko amahitamo ahabwa bake cyane ibigo bashaka bikaba ari bike ariko kandi hari ikintu wenda nshaka gusorezaho hari amashuri aya mashuri twavuze ko 8% batanagezeho niho honyine dufite imyanya abantu barimo bashaka kujyamo 92% ni ya mashuri yandi abantu batarimo gushaka kujyamo ariko nk'uko mwumvise ibibazo by'abarimu ntabwo iyo turimo gushyira abarimu mu myanya ntabwo dufata umwarimu ngo ni uko uri umuswa cyangwa se uri mubi cyangwa se udashoboye ngo tugufate tugushyire muri ya mashuri ababyeyi badashaka nubwo ngo hari ikintu cya mentalite tugomba gukoraho kubera yuko abantu bose bumva n'ayo mashuri badasaba arigisha kandi afite aranatsindisha rwose gusa biradusaba kugendana nabo nabo ni bubaka izina rye niba abantu dukunze izina ku kibo batakubaka izina nabyo hari icyo amashuri yakora hari n'icyo natwe tugomba gukora murakoze cyane sinzi ugiye kudusubiza ku kijyanye n'abavuga bati hari ishuri riza namwe mukavuga mutira ishuri none iryo shuri ni intare sikuru sinibuka inyito yaryo neza rikaza nyine umuntu wese avuga ati ngize amahirwe umwana wanjye akigamo hariya yatahabonye yumva atanezerewe kuki bene ayo mashuri muyashyiraho
Mutugi Rwanda Coding Academy Ntare School aya mashuri ni amashuri modo yego tuyashyiraho kugira ngo atange urugero nandi mashuri ayigireho ni ngombwa cyane ko tugira amashuri nkayo bizakomeza bizakomeza ahubwo ngira ngo dusoza icyo navuga ndashaka ko abantu bacyumva iyo ndebye nk'ibibazo byabajijwe n'abarimu hano kuri iki kiganiro biragaragara ko tugomba kwegera abarimu tukagira ikiganiro tukaganira ku uburyo ba mitasyo zikorwa cyangwa se bahabwa akazi tukongera tukabisubiramo tukongera tukabiganira ku buryo banyurwa yego icyo ngicyo ngiye nicyo nakuye mu bibazo byabajijwe hano tugomba kuko twomba gukora ibi biganiro ibyerekeye by'abana n'ababyeyi naho bagomba kujya n'amahitamo nabyo bigomba kongerwa gusubirwamo tukareba uburyo bikorwa ibyo tumaze kwiga n'icyakorwa noneho tukabiganira n'ababyeyi kugira ngo ingamba zizafatwe bazizi bagize n'uburyo bwo kugira ngo bagire icyo babivugaho bitarafatwa ibyo ngibyo nibyo tugiye gukora ubu ngubu ariko tubikorere hamwe dukomeze gukora ku buryo abana bacu bakomeza gutera imbere bakomeza guhabwa ubumenyi bakeneye kugira ngo biyiteho bashobore no gutanga umusanzu mu kubaka igihugu cyabo murakoze cyane reka dushimire ministre Nsengimana Joseph ministre w'uburezi dushimire kandi umunyamabanga wa leta muri ministeri y'uburezi Irere Claudette dushimire namwe mwese abagize uruhare muri iki kiganiro mutanga ibitekerezo mubaza twanakunze ukuntu mwavuga ngo reka tubwizanye ukuri uko kuri niko kuzarushaho kubaka uburezi buvamo umuturage umunyarwanda w'icyerekezo 2050 aho u Rwanda ari igihugu gishaka kubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi ubumenyi ngiro n'ibindi mugire rero ibihe byiza kandi n'ibyo biganiro muzabibonekemo tuzabibonekemo kuko abaminisitiri baravuze bati turashaka ibiganiro murakoze ibihe byiza aho muri